umuntu ushaka ibyishimo ushaka no kugira ngo agire ubuzima bwiza buriya niba mu buzima ushaka kugira ngo uzagire ikintu gihinduka mu buzima hari ibintu bitatu ugomba kwitondera ndetse kugira ngo ubuzima bwawe burusheho kugenda bugenda neza buri munsi buriya ntuzi Icyakane ntuzigera uva ku bintu kuko birashoboka ko haba ari umuntu uri ku rundi ruhande nawe yaba arimo ari kugusengera kugira ngo nawe ukomeze utere imbere ibyo bintu uzabicemo Imana iri ku ruhande rwawe icika intege ntuzigera uva ku bintu kuko byanze bikunze haba hari abantu bakwifuriza gutera imbere nubwo ari n'abandi bantu ku rundi ruhande batifuza kwatera imbere Ibanga ribwo ugomba kubagira ngo ubanze wibikeho muri kigihe turiho irya mbere niba ushaka kugira ngo wemeranye na buri umwe wese muri kuganira mujye muhuza ibitekerezo ibyo uvuga mu byumvikaneho mbere na mbere niba ugiye guhakanira umuntu uzajya uzunguza umutwe nta n'irindi jambo uravuga ibyo bizatuma mujye uri kuganira n'abandi bantu n'abandi nabo batangira guhakanisha imitwe yabo cyangwa se bagahita babihakana utigeze ugira ikintu uvuga utigeze ubahakanya wahakanisha umutwe n'abandi nabo bagahita bagukurikira iryo ni ibanga wakurikiza bikaguhira ndetse abantu bakajya bakubaha mu byo uri gukora mujye umuntu yagukoreye neza uzajya wibuka ndetse umubwire ngo wakoze neza ndagushimiye ibyo bizajya bituma n'ubutamuge bagiye gukorera ikintu cyangwa se bagiye kugikorera abandi bantu bazajya bakora bakeneye rya shimwe kuruta uko bakakira ibindi bihembo gusa nta rindi shimwe ry'umunwa cyangwa se ryo gushimagirwa ribayeho aho buri munsi wo kugira ngo byibuze n'ujye utenguha nk'umuntu umubwire ngo wihangane nagukereje ahubwo ushobye kuza ukamubwira ngo wakoze kuntegereza reka tujyane aho guhora wihanganisha buri munsi ahubwo ugakoresha ijambo gushimira ndagushimiye wandinze ndagushimiye wihanganye iki gihe cyose ibwo buryo kugira ngo uvuge ngo ihangane nagukereje mbabarire nageze gutya ahubwo ukajya umubwira ati ndagushimiye kuba wantegereje ndagushimiye kuba byose wabikoze ku bwanje akakira iryo jambo ryo gushimwa buriya ari ijambo rimwe abantu batajya bamenya guca inyuma umuntu mwiza biba bimeze nko kujugunya zahabu ndetse ukajya gutoragura amabuye asanzwe yo ku rutare nyamara utaye zahabu uzitonda utazajugunya zahabu na diyama ugiye gutoragura amasarabwaye ntukajya ubeshya umuntu umunyakuri ngo umuce inyuma umugambanire aho uri kwizeza zahabu abantu benshi ntibajya babimenya nyamara babibuza amahirwe adasanzwe muri bo mu buzima bwabo buriya birakomera cyane kugira ngo umuntu agire ubwoba cyangwa se ubwoba bugabanuke biri mu bintu bya mbere umuntu ahura nabyo bikamugora nta n'ikintu kirarangira keretse umunsi wagerageje
guhagarika kugerageza umuntu utarareka kugerageza nta kirarangira mu buzima uzajya ufata imyanzuro mitoya uyifatisha umutwe wawe n'umubwonko bwawe ariko burya imyanzuro ihambaye idasanzwe yose uzajya uyifata ukoresheje umutima wawe ibyo kenshi nibyo uzajya wifashisha mu mikorere yawe kugira ngo ubwawe wigire ubumuntu mwiza uko bikwiriye ukeneye inshuti nziza kuko inshuti nziza nibwo butunzi budasanzwe umuntu agira mu buzima buriya nta kintu na kimwe ufite cyo guhomba mu gihe ibyo ufite byose bisaba ndetse bisaba nk'aho bifite agaciro kandi ibyo byose bigasa nk'aho byose bifungiye muri wowe icyo gihe ntabwo ukwiye kwiheba mu bundi buryo ntuzigere wishidikanyaho wise ku bwawe kuko uri kubona ubwawe udashoboye cyangwa se ibintu bitari kugukundira uyu munsi ntuzigere wigaya umunsi wigaye buri wici intege muri wowe ugomba guhora wibwira ko byanze bikunze ugomba kubishobora kandi koko urashoboye mutima wawe ntuzawufate nk'igitiritiri cyangwa ikintu kiri aho ngaho gusa abantu bapfa gutwara cyangwa ikintu gisa nk'aho gifunditse muri plastike ntuzigere ufata umutima wawe nk'ibuye riri aho umuntu muhorana mu buzima bwawe ni wowe ubwawe rero umunsi ubwawe utazigera ubasha kwikunda ubwawe buri munsi uzahura uri kumwe n'umuntu udakunda kuko umuntu muhorana mugendana buri munsi ni wowe umunsi rero utikunze menya ko uhorana n'umuntu udakunda witondere amagambo y'ubwenge mbere kukubwira buriya uburere uhabwa iriya ni nk'ikanzu yawe y'imyitozo y'ubuzima bwawe bw'ejo hazaza naho ubuzima bwawe bukuganisha ukajya usuzugura kuba wiga kuko nibyo biba bisa nk'ibizagucira inzira yawe mu hazaza nta n'umwe muri twebwe wabasha kurekura ubwonko bwacu ngo bureke gutekereza ibindi bintu bigiye kure abo bemera gushyira ubuzima bwabo muri risike nibo bagera kure nawe ushakisha uburyo kirera ugomba kugera kure bishoboka uzabara imyaka yawe uyibarire ku nshuti utayibariye ku myaka isanzwe igenda kandi uzaba ari ubuzima bwawe ushingiye ku nseko ufite muri wowe udashingiye ku marira nta munsi n'umwe nizera ko umwijima uzatsinda habe namba ntuzigere wumva uri wenyine kuko kuri iki kirere n'isi yose turiho huzuyeho abantu benshi ntabwo ukwiye kumva kuri wenyine rero menya ko icyo waba uri cyo cyose ugomba kuba ikintu cyiza n'ikiremwa cyiza kuri iyi si turiho buri munsi hazahoraho ibibazo ariko natwe ntabwo dukwiye gukomeza kubabara hejuru y'ibindi bibazo bihari wibuke ko umugabo
wabashije kuvana umusozi akawimura akawuvana ahantu hamwe wimura wishyira handi yahereye kutube dutoya dutwara rero nayo ntagukwiye kubabara uhangayikishijwe n'ibyo bintu uri kubona ntabwo ari ngombwa kwihuta cyane nta nubwo ari ngombwa ngo uhitushashagirana ko kanya nta nubwo ari ngombwa ngo uhinduke undi muntu wowe ba wowe wenyine gusa wowe ubwawe wowe wowe kugira ngo ubashe gutera imbere ntibisaba kwihuta cyane gushashagirane bidasanzwe cyangwa ubundi muntu wari we wese kugira ngo utere imbere ibyo bisaba gukora gake gake kandi ukaba wowe ubwawe tabaye ndi muntu niba ushaka kugira ngo uzagere hejuru mu bicu mbere na mbere ugomba kubanza kwiga gupfukama no guca bugufi uzabeho uzagende uzishime uzafata ibyo bintu byose biguhesha umugisha ariko ntuzigere ubisabira imbabazi